بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم دوكو ماري كري حديثي جنى نكشو من كريم قي مجيتا ورياضو الصالحين اجيتا بكاء الإمام النووي رحمه الله اهو تريمو مريان قوى تشو منا قطة موريكا اجيتا كو امريان قوى اي بي كرواب جي يقول المؤلف رحمه الله امريان اه امريان اتسوي اجيتا مجيري مهيان دي سجرتي عن ابي ذر جندب بن جناده رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله اي الاعمال افضل قال الايمان بالله والجهاد في سبيله قلت اي الرقاب افضل قال انفسها عند اهلها واكثرها ثمنا قلت فان لم افعل قال تعين صانعا او تصنع الاخرق قلت يا رسول الله أرأيت إن ضعفت عن بعض العمل قال تكف شرك عن الناس فإنها صدقة منك على نفسك متفق عليه إي حديث إي حديث رمو بتوجيا مسلم بارا الصحيحين إي حديث فاكو صلى الله عليه وسلم ويد أبو ذر يعني جندب يعني جند بن جنادة رضي الله عنه أبو ذر أبو ذر رضي الله عنه ألا من الشمرين إيه أردت جريتي يتم نرجع بزمن إيمان محمد صلى الله عليه وسلم ذي أي الأعمال أفضل نكي يذكر ونتي ذكر قال إن إيمان صلى الله عليه وسلم ينسو بزتي الإيمان بالله لقمر معنا والجهاد في سبيله no guharanire inzira yayo qultu ayu riqabi afdalu ndaje ndavuga nti nukuhe kubohora umucakara kwiza kuruta qal a inmwa yimana a l wasalam irasubiza iti anfasuha inda ahliha w akharuha amana umucakara ukunzwe nabakorera kandi akaba qultu fa illam af'al ندابعذني ندمت النبي كوزه كويركوي قال إن هاي صلى الله عليه وسلم إلى مسوي تعين صانعا أو تصنع الأخرق إن هاي ما إذا كان غباء عندي وده قلت ناججهم يا رسول الله يا هاي ما إن ضعفت أرأيت إن ضعفت عن بعض العمل yewe ntumwe y'imana none urabibona gute ndamutse mbayo umunyantege nke udashobora kugira icyo yakora kare intumwe y'imana asa n'abantu ntuhande yibusadamira amusubiziti ndagufasha raka ahanini nansi ujye wirinda gukorera abantu ibi fa fahinaha sadaqa tuninka ariya na psk kuko nabyo ari ituro uba utanze ugiriye umutima wawe n'ituro uba witangiye iharisi iri mu bitaro bya buhari na musilam iharisi umwanditsi rahe na ho imana imugirire muwe yayizanye muri uyu muryango witwa babun nsi bayani katarate polo umuryango wigisha ko imiryango y'ibyiza imiryango yo gukora ibikorwa byiza ari myinshi mu idini yacu y'ubuyisilamu ndagira ngo mwitegereze ibibazo abuzari uyu musohaba aba yagiye abazanwe imana yamubajije ibibazo bitari munsi ya bitatu cyangwa se bitari munsi ya bine yatangiye amubaza ati yewe y’Imana ni ikihe gikorwa cyiza gikunditse kuruta ibindi iri y’Imana iramusubiza iti ni ukuyamira imana ndetse no guhara inzira yayo arongera arabaza ati yewe y’Imana ni ukuhe kubohora umucakara kwiza kuruta ukundi ku gihe cy'inyuma y'imana habagaye icyo bita etiko ararakabu cyangwa se etiko rekabu kubohora umucakara kugura abacakara kubakura mu buja bagahabwa ubwigenge

uuger abantu bae baraguze umucakara bakamugura amafaranga menshi kandi bakaa banamukunda cyane bwkuntu akora cyane ariko nubwo akora cyane ariko akora akazi kuburetwa kumukura muri bwabua rero ibyo e, abongereza bita slver kumukura muri ba bwabuja ubudiya ukamuhereza huiya ta kumuhereza ubwigenge bwuzuye iki ni igikorwa gikomeye cyane wareba yandike aba yari umucakara rero ukunzwe cyane n'abakorera kandi akaba yaranabahenze cyane nawe ukamutanga amafaranga yose bagusaba kugira ngo yongere abeho yigenga nacyo ni igikorwa cyiza cyo kubohora umucakara kuruta ubundi buryo bwose wabohoramo umucakara abuzeru yarongera arabaza ati yarasura amafaranga ibyo se ntabifitiye ubushobozi byo intuma yimanitse tuwari nusohane hano jya ufasha abatishoboye jya ufasha abati

jya wirinda kugirira n'aba bantu kuko ibibi abantu fayinaha sada katona kubera ko iryo ni ituro minnkara nafiseke wowe ubwawe uba witangiye iyo twigamuriye hari inshaka mu ntoki witegereze ibintu bisubize umutima yagiye ahereza uno mugabo yagiye amaze yarasura n'ike cyiza akakimubwira ntakibashije mutuma akamubwira ikindi ntakibashije mutuma amubwira ikindi ntakibashije inshuro ya kane yose mutuma aramubwira ati ngaho baso uzajya ureka kugomera abantu no kubakorera ibibi bisobanuye ngo imiryango y'ibyiza mu ndini yacu ni myinshi niba utabashije iki koriki niba byose nta na kimwe ushoboye irinde kugira ubanirana abisasa niba ntawe ushoboye wagirira neza uzirinde kugira n'uhe mukira ni nk'ayo n'amamoto y'amabwiriza niyo mpamvu wahariwe asana wari rareka abuwaburihayire imiryango y'ibyiza mu ndini yacu y'isilamu katsi jidani ni myinshi ni myinshi cyane ba niba umuntu adashoboye iki akora iki wowe ushobora gukora iki uyu nguyu agakora iki n'uyagakora iki ariko mwese n'ubundi mwamushakisha jana ntabwo rero bikwiye kubaho umuntu ari aho ngaho nta gikorwa kizagira gute akora niba nta n'ikintu na kimwe cyiza wagira ugirira neza basi irinde no kugira uwo ukorera ikibi bi uritari ka rero ihaditira shemangira yuko ana abuwaba ko cyangwa se toro alhayiru inzira z'ibyiza ni ni nyinshi umwe aca hantu undi aca hantu undi aca twese tugire gute دكر دشاك الجنه وصلى الله وسلم على نبينا محمد واله وصحبه وسلم